Muraho neza, nongeye kubakira kuri channel yacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora guteka kawunga iri special, ukagira ngo watetse pâte jaune, kubera ko ihindura ibara igasa umuhondo. Rero muze kurebera hamwe, turebe ingredient twakoresheje kugira ngo kawunga yacu ize gusa umuhondo, kandi tuzi neza ko ibisa umweru. Mu bintu rero twaje kwifashisha harimo amagi, harimo karoti zirapye, kuzirapa, ndetse turaza no gukoresha ibitunguru ndetse na poivre. Nyuma yaho rero turaza no gukoresha amata. Ahangaha ushobora gukoresha amata cyangwa ugakoresha amazi. Murabizi neza ko hari abantu badakunda amata cyangwa se batanywa amata, ashobora gukoresha amazi mu mwanya w'amata. Rero ni ibingibi tugiye kwifashisha. Ndabasaba ngo mukurikirane uko tugiye kuyiteka, ubundi nawe uzayigerageze mu rugo, muzambwire muri commentaire uko byagenze. Uko rero tuza kuyiteka, turafata agasafuriya tukumutse amata. Turaza kuyakoresha ashyushye, atetse nyine yabize, agishyushye cyane, kugira ngo ataza gusubiza inyuma akawunga yacu tuba turi guteka. Niyo mpamvu nyatetse ku ruhande, kugira ngo aze guhira, gushyuha cyangwa se kubira mu kanya n'agasafuriya kacu kumutse. Isafuriya rero turayumutsa. Nimara kumuka neza, turaza kuyifata dushyiremo utuvuta duke cyane. Turakoresha utuvuta dukeya, ntabwo ari ngombwa amavuta menshi, kugira ngo tuze gushyiramo bya bitunguru byacu na poivron ndetse na za karote. Aya ngaya ndabona ahagije. Urabona ko ari utuvuta duke cyane dukoresha, nta mpamvu yo kugira ngo ukoreshe amavuta menshi, ni amavuta makeya. Turareka rero ashye. Namara gushya, turahita dushyiramo poivron n'ibitunguru, kuko ari byo bimeze nk'ibikomeye kurusha karoti. Karoti turaza kuzishyiramo nyuma, twabanjemo ibitunguru. Amata yacu ntabwo arabirana, ari ku ruhande, turacyayateka. Amavuta yacu rero ahangaha arahiye, turahita dushyiramo poivron n'ibitunguru, tubiteka akanya gatoya kugira ngo bigabanyemo gukomera, kuko urabizi biba bikomeye, biba bikiri bibisi. Iyo bitangiye gushya bigenda byoroha. Turaza kubiteka rero akanya gatoya, kuko biraza gufata umwanya munini n'ubundi bikiri ku muriro. Igihe tuza gushyiramo ifu tugateka, igihe tuza gushyiramo ibindi biraba bikiriho, biraza gushya cyane. Rero turabiteka akanya gatoya, ducishemo kugira ngo byorohe, ubundi tuze kubona gushyiramo za karote, dukomeze n'izindi processes. Iyi kawunga muzayiteke rwose. Commentaire zanyu ndazikeneye kugira ngo numve uko byagenze. Niba byararyoshye muzabimbwire muri commentaire, icyo nahinduramo muzambwire muri commentaire. Mbese ndabiteguye kubasubiza kandi kubasubiza ku gihe. Ahangaha rero urabona ko bitangiye, bya bitunguru byacu bitangiye gushyamo na poivron. Ahangaha bitangiye gushya rwose. Yego, ubu twashyiramo noneho, twaza gushyiramo za karoti zacu, nta kibazo. Urabona ko ubu ngubu bimeze nk'ibyatangiye kugira gushya. Turanza rero dushyiremo akunyu. Akunyu urabizi kongera goût y'ibiryo, gatuma wumva nyine ibiryo, urumva ibiryo bitarimo umunyu n'ibiryo birimo umunyu biba bitandukanye. Rero turashyiramo akunyu gakeya, ntabwo ari ngombwa umunyu mwinshi, gushyiramo akunyu gakeya. Nyuma yo gushyiramo umunyu rero, ndashyiramo na za karoti, kuko zo zirapye, urumva zifite aka épaisseur gato cyane, biroroshye cyane ko zo zahita zishya. Niyo mpamvu tuzishyiramo nyuma yo gushyiramo poivron no gushyiramo za bya bitunguru, kuko byo biba bimeze nk'ibifite épaisseur kurusha karoti, kuko zo nyine ziba zimeze nk'izirabye. Rero tugiye kubitekana by'akanya gatoya kugira ngo na zino karote dushyizemo nyuma zimere nk'izoroshye, kugira ngo tuze kubona gushyiramo ibindi. Aha ngaha urabona rero ko zihamaze akanya, urabona ko zahindutse nyine nazo zoroshye cyane, ntabwo zigikomeye nka cya gihe tukimara kuzishyiramo. Ubu ngubu noneho twakurikizaho indi étape yo gushyiramo ifu. Ni ukuvuga ngo turaza gufata ifu tuyishyiremo aha ngaha, tubitekane, nta kindi kintu turashyiramo, bimara akanya kugira ngo ya fu yacu ikonje ibanze ifate ubushyuhe, ifate ibara rya karoti. Urabona ko ikaroti aha ngaha zisa umuhondo, nazo ziri mu bintu bituma kawunga yacu ihindura ibara. Rero wirinda guhita ushyiramo amazi, ikindi ugateka ku kariro gakeya kugira ngo bize gufata ibara neza neza, ino fu dushyizemo ize gufata ibara neza neza nk'iya karoti. Turabikora akanya kanini. Rero ahangaha bisaba gukora rwose akanya kanini, ntimubirebe gutya urasonga, kuko icya mbere kawunga igomba gushya. Igomba guhindura ibara, rero biradusaba akanya. Ikindi, urumva iracyakonje, tugomba kuyiteka. Ahangaha turaza gushyiramo ikindi kintu ari uko nyine twumva ko ishyushye kabisa, yashyushye n'ibi byonyine birimo. Rero gutya kuvanga biradufata akanya kanini. Nawe nujya kuyiteka mu rugo uzabihe umwanya munini, ntabwo bifata hasi, ntabwo bishirira. Urateka kabisa ukamara akanya. Uku ndimo kubigenza, nteka nk'uteka ubugari, nubwo ari ifu yivanga, birivanga neza. Iriya fu tubone yashizemo yose, itakiri kugaragara, ariko biradusaba akanya nyine. Bisaba ko rero kuvanga witonze, ukavanga akanya kanini, nubwo wenda hano tutaza kuvuga ngo yose twakwerekana process z'uburyo twayivanze yose, kuko byafata umwanya. Ariko nawe uzicare uzateke nyine, ufate umwanya wayo kugira ngo kawunga ize gushya, kuko kawunga iyo idahiye, murabizi, ishobora gutera ibindi bibazo. Ni ifu iba ikozwe mu bigori, iba igomba gushya neza. Rero ahangaha rero urabona ko ya fu igenda igabanukamo. Turakomeza pe, turakomeza mpaka ishizemo mbere yo kugira ikindi kintu dushyiramo. Turakomeza tuyiteke. Urabona gutya tuvanga ari ifu irimo gushya, kuko birashyushye, biri ku muriro. Turagenda duhindura impande zose, duhindura, duhindura, ari nako ya fu yacu iri gufata ibara ry'umuhondo nyine, iri nako iragenda ishya, ikagenda ifata n'ibara ry'umuhondo mbere yo kugira ngo ntagire ikindi kintu dushyiramo. Rero turakomeza tuvange, bifate akanya mbere yo kugira ngo tugire ikindi kintu dushyiramo. Mbibutsa rero kutazahita mwihutira gusukamo amazi, wenda uvuga ngo birashirira cyangwa ikihoya. Uvanga witonze, ntabwo bishirira. Nyuma rero urabona ko ifu rwose yashizemo, tugiye guhita noneho dushyiramo amagi. Nakoresheje amagi atatu. Tugiye gushyiramo amagi, twongere tuvange, nta kindi turashyiramo nanone. Nabwo turongera tuvange umwanya munini, utari munini cyane. Okay, wenda mbere nakoresha hagati y'iminota 15, 20 ndi kuvanga ya fu, n'ahangaha ndakoreshamo nk'indi minota 5 cyangwa wenda nk'7 kugira ngo mbone kugira ikindi kintu nshyiramo. Ubwo rero bisaba rero akanya kugira ngo rwose kawunga ishye neza. Urabona nyuma yo gushyiramo amagi, amagi nayo hari harimo umuhondo, none urabona ko byafashe umuhondo cyane kurusha uko mbere byari bimeze. Niyo mpamvu wagira ngo ahangaha bigeze rwose turimo guteka pâte jaune, ariko ni kawunga. Muzayigerageze, then muzampe comment, rwose ndazitegereje, mumbwire uko mwumvishe imeze. Ahangaha rero bigeze naho urabona ko wagira ngo ni pâte jaune, wenda yafashe cyane, ariko nta kindi kintu turashyiramo. Aha bigeze rero ni hamwe nababwiraga ushobora gukoresha amazi ku bantu batanywa amata cyangwa se batayakunda, cyangwa se ugakoresha amata. Ni ukuvuga ngo twebwe aya mata yacu ari ku ruhande, turimo kuyateka, tugomba kuyashyiramo akimara kubira kugira ngo ataza gusubiza inyuma akawunga yacu. Ahangaha akawunga yacu nayo irakomeza ishya buhoro buhoro, buhoro buhoro. Turaza gushyiramo amata ashyushye dukomerezeho, ntabwo nyine biza gutuma isubira inyuma. Urabona rero ahangaha aho bigeze irasa neza cyane, ni nako ihumura. Iyo amata yacu yari yahiye mbere amera nk'uyateretse, kanongere nyateke nshyireho, kuko agomba kujyamo arimo kubira rwose kugira ngo ataza kugira akantu asubiza inyuma ubushyuhe cyangwa se aho kawunga yacu yari igeze irimo gushya. Rero burya iri guhumura neza cyane. Ahangaha bigeze rwose iri guhumura neza cyane. Amata yacu rero namara kubira ahangaha turahita tuyasukamo, dukomeze duteke noneho nk'uteka kawunga, nta kindi kiraba gisigaye. Rero amata yacu amajije kubira, ngiye kuyafata mpite nyasukamo hano. Nimara kuyasukamo, ubundi nyine nteke nk'uteka akawunga nk'ibisanzwe. Ndabizi mwese muzi guteka akawunga, aho biraba bigeze aho ngaho nta kiraba kigoranye. Urabona ko amata abize, arimo kubira neza. Ubu igisigaye tugiye kuyafata tuyasuke ahangaha muri kawunga yacu, ubundi dusonge kawunga kweli, nta kindi kiraba gisigaye kabisa. Ubundi ni ukutegereza ikaza gushya, tukayarura, tukarya. Birashimishije rwose ukuntu. Imeze neza, ukuntu iri guhumura, ukuntu iraba iryoshye, ndabibakumbuje. Muze kuyikora rwose, namwe muzumve ukuntu imeze. Rero amata ahangaha biterwa na kawunga umuntu akunda, niba akunda ikomeye, niba akunda iyoroshye, wateka iyo ushaka. Rero ahangaha nakoresheje amata yose ari mwe naberetse, ni inusu. Yameze nk'aho njye yarifashe kuko nkunda nifashe. Yego, ubwo wowe ukunda iyoroshye wareba ukuntu bigenza nyine, ariko urumva igisigaye ni uko ari amazi wasukamo, wasukamo ashyushye, ari amata wakoresha ugakoresha ashyushye kugira ngo bitaza gusubiza akawunga inyuma. Ahasigaye tugiye guteka mpaka ihiye, nta kindi gisigaye. Turajya duteka tuyipfundikire. Ndizera nyine muzi noneho process zo guteka akawunga cyangwa se pâte jaune. Ahangaha nta kindi kigoye, ni process tugiye gukurikiza isanzwe. Rero urabizi, kugira akawunga ishye neza ugenda upfundikira, ukaza gusonga, ukaza kongera ugakuraho, ugapfundikira, gutyo gutyo. Natwe izo process rero twagiye tuzikora, nagiye mfundikira nkongera nkakuraho kugira ngo nze guteka neza, ize gushya neza. Rero n'ahangaha nabikoze inshuro zitandukanye. Ahangaha rwose urabona ko kawunga yacu yahiye. Ndi kujya kwibagirwa ngo mvuge ko ari pâte jaune. Yahiye, imeze neza. Asigaye turashaka uburyo ki tugiye kuyibumba neza kugira ngo tubone ukuntu tuyarura. Urabona ko n'isafuriya yacu rwose imeze nk'iyashiriye, ariko iri guhumura neza cyane. Ahasigaye tugiye kukabumba neza rwose, ubundi tugire gute? Tukarure, tugashyire kuri plate. Rero hano turangije kwishyira kuri plate, tugiye gukuraho isafuriya yacu, turebe ukuntu kawunga yacu irabisa cyangwa se irabimeze. Wow! Rero iyi niyo kawunga twari dutetse, ngiyi ukuntu imeze. Urabona ko imeze neza, irasa neza, kandi rwose ndabijeje iranaryoshye. Muzayigerageze. Abatanywa amata muzakoresha amazi, ariko muzayigerageze muyiteke, ubundi muzaze mumbwire ko mwasanze imeze. Ndizera izabaryohera kandi muzayikunda cyane. Reka rero ngewe ufite ahangaha nkateho maze ndyeho mbumvire ukuntu imeze. Rero mwakoze cyane. Please subscribe, mushyireho comment, mulikinge, musharinge ino video, mukomeze kunshyigikira. Ndabakunda cyane kandi Imana ibahereze umugisha mwinshi utagabanije. Murakoze.